Reba hano, urabona uyu muntu, dore uyu yangurishije ibitoki, urumva? Ariko amaze kungurisha ibitoki ansigara amafaranga 1000, ntamubuze kandi yambwiye ngo yaje hano gutarasa n'izo mbipi. Upipe? Iyi ni ukubipa. Nuko uhita uhema, hariho pipe yonyine ariko. Umva di. Upipe gusa. Umva di, njya mbipa, ngenda mbipa. Ubundi iyo bibaye ngombwa, ubundi abandi bo baranama rwose nkanazitahana, ariko Oya. njye ntabwo barakareka. Upipe. Kandi nawe ndabona ufite urugendo. Mfite urugendo, ndagenda. Mane, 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 mane. Ibintu mukora. Agaruka, mva nkubwiye, mva nkubwiye. Imitima yacu iri mu busa. Ejo bundi wowe waranaturiye, witonde. Wumva ya telefoni ya mbere wariye. Cyanyu rero ni iki ngiki nuko munuka mu kanwa. Oya nawe. Ikibazo wagombaga kutubwira warayigurishije. Nyine muvuganye. Turya n'amashi. Mugiye kuneza ingaro, mujye mufata ku munwa gutya. Gute se Mama murakabya mwana. Reba. Reba ejo bundi bagwa. Waturiye ejo bundi, n'ubu uraturiye ubu si. Nese mwabuzakuroga? Hariho n'undi ugiye ku ubu, hari n'umusaza ugiye kuza uvuye Isombe mu menyo, kubikuza. mureka kunsakuriza. Uvuye kubikuza. Ahubwo none reka Umusaza mbere w'umukire. Reka mbekeshe. Uvuye kubikuza. Ukaza. Nidutwara none uriya musaza ntitwamutwara. Reka mbeke ukuntu bigenda, nta mafaranga ndabamuyatwara. None Ntabwo ndi buyatware. Nibyanga murayama nzabagabanya. Ibuka cya gihe tuyaguha. Nawe Reka twebwe ntacyo turayagabanira mu nzira. Nyamara no kuntakariza icyizere banjye ndabangamirwa. Reba hahandi. Ntugakabye, ntugakabye. Turatanga amafaranga ukagaruka. Oya, oya, ntacyo. Mufunge iminwa mwajya. Simuri, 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 yes. Nanjye namubonye wakamucacagira ifaranga, ntabwo muzi bamwita Meriniya. Banza ugende, wowe waturiye ubutaha. Mva kaka we, uranzira njye wa wundi ucuruza ibitoki nkarangura. Ninjye umperutse no gutwara igipoyi wawe di. Cya gifyana ako mwana, abakecuru no kwibagirwa kandi ntabwo uzi kwambaye n'ibiryo. Aka ntabwo. Numva si ikintu ngwabagarikiye disi, reka tureke gutinza ikiganiro. Nagiraga ngo ubu agaserivisi gato cyane, sibyo? Urabona, dore reba hano iyi nomero, reba hano, urabona uyu muntu, dore uyu yangurishije ibitoki, urumva? Ariko amaze kungurisha ibitoki ansigara amafaranga 1000, ntamubuze kandi yambwiye ngo yaje hano gutarasa n'izo mbipi. Upipe? Iyi ni ukubipa. Nuko uhita uhema, hariho pipe yonyine ariko. Umva di. Upipe gusa. Umva di, njya mbipa, ngenda mbipa. Ubundi iyo bibaye ngombwa, ubundi abandi bo baranama rwose nkanazitahana, ariko Oya. njye ntabwo barakareka. Upipe. Kandi nawe ndabona ufite urugendo. Mfite urugendo, ndagenda. Mane, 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 mane. Ibintu mukora. Agaruka, agaruka, mva nkubwiye, mva tundi. Oya sika. Ibintu ni ukumvikana, sibyo? Urabona abantu batwaye telefone, nanjye ntabwo mbabonye pe, sibyo? Reka, niwe mpaye telefone yanjye. Ariko ma, ariko ma. Babadume telefone, ni wowe telefone yanjye ndayishaka, ni wowe uyitwaye, ni wowe uyitwaye, wayigambaniye. Babadume telefone yanjye, ni wowe. Oya, ni imitwe ni kunywa, ni wowe, ni wowe, ni wowe. Telefone yanjye nta kindi ishaka, telefone yanjye. Ayiwe data we. Mbabadume telefone yanjye. Amara arandiye, ayiwe data Reka we. nkubwire. Uzi ko mu nda hacugumiye? Mu nda hari kucugumira. Iwanyu ndahazi, ugiye kukureba. Reka nyihamagare. Mpa telefone. Reka nyihamagare, wasanga twayitaye. Yihamagare. None se abantu babitwara? Mpa telefone yanjye, nta kindi nshaka. Ayiwe. Gira Uzi ko vuba. meze ndwara agacurane ya mukecuru. Vuba. Mukecuru, kankora Gira iki noneho, sibyo? Reba iriya ndege, reba iriya ndege iri Oya, mbabarira, umpe Reba hariya telefone. iriya ndege. Oya, Reba iriya mpa ndege harimo telefone. abajandarume. Mpuye nabyo koko, mana yanjye. Bayo. Turaburanye kabisa. None se usigaye ubahe wowe? Sha, njye narabuze, ariko se nta tuyinite wantizara? Amayinite? Ko hari urugendo nari mfite ngiye hirya iyi, kandi iyanjye yanzimanye, wantiza nka bipa? Ko nsigaye narakubuze se wowe ubina? Sha, ubu ngubu nyine ni umuntu nari ngiye kureba ku muhanda, ariko ntabwo mve mu rugo tuvuganye, ariko sindongera kumuvugisha. Amayinite se ko ntajya nyabura, ngenda mfite ay'ubu. Wantiza nta kibazo kabisa. Ubu sinzi nimba ziranacamo. Halo? Hey! Ko tutari kumvikana ra? Nese ese kuri kugenda? Kandi nta marezo, ariko ndi kumwumva gucikagurika. Ntabwo ndi kukumva neza. Ese garuka. Uri kwiziza we kandi, ariko mana, ariko mana. Hano ni igisambo kirambwira ngo ningitize telefone, ngo kandi ni cya gihungu cy'iwacu. Gusa wowe uriya muntu bamuvanye muri gereza, nese ubu tumutera, nese wamubona? None se ngiye ko nari nzi ko bamugoreye. Wihanagure, wihanagure rwose nanjye. None se nibyo haciye hano naho haciye umufashe? Umufashe kurira, ntanyereka. Kuko Hamarira. niyo telefone nayo. Hamarira iki? Nakore ngo hamarira iki? Mfashe kurira. Niba ushaka None ujya kurira, kunyishima baturire. hejuru. Ujya kunyishima hejuru kandi nawe uri umushura wa muhungu. Majora ni nyoko. Dore ibijisho bibi. Azajya no kunuka we peti. Aha. Mbese mwana, Uri kumbaza iki? Mufitiye ideni? Telefone wazanye? Iyihe telefone? Ahubwo reka nkubwire, maze iminsi ejo bundi Kadina yaraturiye mashini, atujyana telefone. Ampaye inka. Aya, mumeze mute abasaza? Kujya nkutekereza. Twari turi kurya ibijumba. None se mbabwire nyine. Ibijumba twarashaka. Telefone se wabo wakagusha cyangwa kabiri? Ariko ma yaya. Singiye. Yaya. Yaya. Singiye. Manya. Singiye. Umva. Nonyinishe. Yewe, Nonyinishe. njye nayizanye. Ewe wayizanye. Do. Uri hehe? Iyi ngiyi. Ndayibika. Ariko utazongera yanjye se. Ntabwo watubika. Wari kuyimuharira. Mwe mumva mbabwire. Ifate Uyu munsi mubwire. none turamufata Ifate nta mubwire. kibazo. Ifate nyine mumva ukuntu bimeze. Ese uyu muntu akazanye telefone agatuje ko nayo nyibe mbere niya. Iyi. Ya. Arayifite se? Arayifite, nayizane rero. Zana iyo telefone. Zana telefone. Rata nimba uyifite yizane. Nanjye nayizane. Njyewe nta telefone. Tugukure mu kazi. Tugukure mu kazi. Ntari mu nkure. Mwana wazitize wazanye. Telefone se, telefone. Hari umusaza uje. Hari undi musaza uje. Mwishwa nawe. Nga dore ngiye. Ariko ntabwo Si ubona ko zibonetse? Dore hari umusaza uje kandi. Kandi mujye mutareka mubwire, mujye mukora ibintu mukoresha ubwenge. Mubaze ukuntu tubigenje. Mukoresha ubwenge. Ubu ni wowe ugiye kugenda. Twebwe twavuyeyo. Agende se. Reka aba babiri. Babiri bo bagenda. Cyangwa twese tujyana. Turagenda bamaze kugenda. Twamuterura se. Twamuterura tugaceka hasi ni wenda. Muze muze. Ni ibiki se mwe ase ko munkora mu mufuka? Asa neza. Nta kintu mfite. Baza ngo mwaravunitse. Ariko mutangice. Zibaho. Nta kintu usigaranye. Nta yandi mafaranga ufite. Mwana we muntu wanjye bana. Yamwe nta muntu. Yewe, ubwo watangije ntacyo ubundi byutsa koko. Nta muntu wamfasha ra. Yo. Yo. Nawe uje kunyambura. Oya, mbabarira utangire. Humura, ni njye nje kugutabara. Yego. Haguruka. Byagenze bite? Haguruka umbwire. N'inkweto zawe bazijyanye? Akira. Akira. Ese muze byagenze bite? Inkweto menya bayitwaye. Iyi nzira rero, inzira bajya bayivugamo ibisambo. Niba bari abana, niba bari abasore, bari bane. Bantwaye amarangamuntu, bantwara amatelefone. Muze, hano haba amabandi se? Baranankocaguye. Dore uraba aka kaguru, ntabwo njya nkakatisha. Ihangane muzihangane. Ewe. Yewe, barangije. Ese muze utahe ngo ngutsimbagize mugeze. Utahe. Hari imbere mu kanyosha. Imbere hari. Atari ngombwa. Ugende ibi bisambo turaza kubyigira umutwe. Tekinike zabo ndaza kukwereka. Yego. Ngiye nshinzwe umutekano. Murakoze mwana wanjye. Ndaza kubavurira kino kibazo. Urantabaye urakoze. Ariko ahantu muzagiremo abapolisi. Oya turaza kubikemura, Amaronda harare. Hohotera umusaza. Ibyangombwa byanjye siga mwana wa nibisigeze. Ariko ubwo bansize ni mu kizima wenda ntacyo. Baba mwikaritsiye. Turaje ibyabo tubirangiza. Nta muntu uzongera guhohotera. Hano hantu amva hakubere ni abajura n'amabandi. Babatatse mu gitondo. Batwambura amatelefone. Ariko reka nkubwire muteka. Reka nkubwire ikintu mugiye gukora. Urumva n'ejo bundi mu nteko muzanabiganireho. Kuko hano hari amabanda ateye ubwoba. Nta musore uhaca. Dore biba biri muri aka gasimado niho biba byicaye. Turaje ibyabo birangize ubundi tuzabyirege nyuma. Sibyo? Murahura bakakubeshya ngo ntabwo babipe bahagize ingangi. Nanga dore aha niho bayinyamburiye. Amafaranga nyamara dore gemu harimo irangamuntu cyayi taci ibyatsi kabisa. Don't run! Murife! Murife, don't run! Hey! Murife, don't run! Sigaye yendaje muri hiya uyu muvande n'imbundara hasi mwese bande aba ni aba ngaba. Ariko uyu nguyu niwe wayinyakeje nguyu. Aba bakecuru ntibasazera. Yemerukana nawe. Abasazi. Twebwe uraje. Banicare ko batwibeshye. Afande gabanya mbunda. Uyu munsi byanyu wohotera abantu byanyu birarangiye. Wowe bakwita? Anjye nitwa Musharafu. Ariko mba naje kwicara hano mu buryo bw'akazi. Senga isengesho ryawe rya nyuma usezere ku isi. Isengesho uri serious afande? Ntari ubwo izangeze ariko nari mba ndi mu kazi. Nawe senga iryawe rya nyuma. Uri seriye? Ibyanyu n'uyu munsi. Urapfuye nyine ihangane. Mana unyakire mu bawe. Fande nawe iryawe rya nyuma usezere. Sha fande ngiye kahushimire gusa. Alhamdulillah rabbil alamin. Barabarashe disi. Umutekano urabonetse. None se ntabwo twari tuzi ko ari uku bimeze. Mugende mujye mu ngo zanyu mutuze. Bajye kubahamba. Ni akazi kabo.